Mukristo TV ishakiye uryo butumwa bwiza bakunzi ba Mukristo TV turabasuhuje mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabane nabwe nkuko musanzwe mubimenyereye iyi ni channel icaho ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye hashize iminsi tutaganira ku ijambo ry'Imana ariko uyu munsi nongeye kugaruka kuri Mukristo TV kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana twumve icyo Imana ivugana natwe mu ijambo ryayo reka dusenge Imana Mana data wa twese turagushimiye tugushimiye neza n'urukundo rwawe bitagira akagero ko waturinze mu minsi yatambutse uyu ni umunsi w'umugisha uduhaye data wongeye kuturemera kugira ngo tunezererwemo turakwiragije kugira ngo ukomeze kutwiragirira kandi ukomeze kuturinda mu biganza byawe niho dushyize ubugingo bwacu komeza kuturinda ineza bikomeze iganze kuri twebwe rindi igihugu cy'u Rwanda urindi isi yose muri rusange abantu bose bakwiringiye nk'Imana isumba byose ukomeze kubabera Imana n'umurengezi ubatabare mu byago no mu makuba ubabera Imana ubaremera abashimwe kugira ngo ngiye kwiyereza ashime izina ryawe urakoze kuko wumva gusenga ni mu izina rya Yesu tubyambaje twizeye amen haleluya haleluya izina ry'Imana yacu nirishimwe cyane imunsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo burya kugera kure ntabwo ariko gupfa ahari waba warabaye mu bibazo byinshi waba umaze igihe uri mu gahinda kenshi ariko ijambo riravuze ngo kugera kure ntabwo ariko gupfa reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu ibice 14 n'umurongo wa 7 haravuga ngo igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome igiti kijya gitemwa ariko kikongera gushibuka cyakumva imvura igitsinsi n'imizi y'ibikiri mu butaka kikongera kikagira amababi y'ibitontome kikongera kikabaho kikagira ubuzima ndagira ngo ngutangarize ngo naho wahura n'ibibazo ugahura n'intambara z'uburyo butari bumwe ariko Imana iracyahari kandi Imana iracyari ku ngoma yiteguye kukugirira neza umuntu nareka ibye yarangiza agasanga Uwiteka agakurikira Imana nayo ntago izamutererana abantu benshi bagiye bakurikira Imana dusomye igitabo cya Bibiliya tubona abantu benshi bagiye bakurikira Imana Petero yigeze yabaza Yesu aravuga ngo twasize byose turagukurikira aramubwira ngo muri mwisi muzabikubirwa inshuro ijana aramubwira ngo kandi kigeretse kuri ibyo muzahabwa n'ubugingo buhoraho Imana yacu nishimwe cyane nagira ngo rero mubwire ngo nubwo igiti cyatemwa nubwo byagenda bite nubwo ibibazo byaba byinshi nubwo intambara zakwiyongeranya ariko Imana iracyagufitiye ubundi buryo ifite ukundi kuntu izabigenza hanyuma igiti kikongera kigashibuka kikumva imvura kikongera kigatoha Imana yacu nishimwe cyane kuba Kristo duhura n'intambara z'uburyo butari bumwe duhura na byinshi bigiye bitandukanye ariko Imana yiteguye kutugirira neza iyo dusomye ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto urwandiko rwa kabiri ku bice 4:9 haravuga ngo turarenganywa ariko ntiduhanwa dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose haleluya nubwo ibiturenganya bihari nubwo ibiturwanya bihari ariko ntabwo dutsindwa haleluya dukwiye gukomeza kwiringira Imana dukwiye gukomeza kwikomeza kuri yo dukwiye gukomeza kwishyira mu biganza byayo kubera ko Imana ari iturengera turi kumwe nayo ibyaturwanya byose byaba byinshi byagurukira kuturwanya byaba byinshi ariko ntabwo dufite gutsindwa habe na gato kubera ko Imana iri mu ruhande rwacu Imana yacu nishimwe cyane ku murongo waho wa 8 haravuga ngo ariko nidukuka ngo dufite amakuba impande zose ariko nidukuka imitima ngo turashobewe ariko twihebye amakuba ari impande zose byago biri impande zose ariko ntabwo dukuka imitima kubera yuko Imana izatugirira neza ntabwo dukuka imitima kuko tuzi yuko Imana ishoboye byose ntabwo dukuka imitima n'amakuba ntabwo dukuka imitima n'ibyago ntabwo duciwe intege n'ibyo byose birimo bitugendaho ahubwo dufite ibyiringiro yuko igiti yo gitemwe cyongera kigashibuka ahari kurira kwarira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga ahari nayo waba warayurira ahari waba wararaye uri mu bibazo uri mu gahinda ariko uyu munsi wa none Imana ikugihaye umugisha Imana igize neza kuko yongeye kukongera iminsi yo kubaho uyu ni umunsi wiyongeye ku minsi yo kubaho kwawe ahari wari uzi yuko bizaba byarangiye ariko Imana irongeye yihesheje icyubahiro Imana irongeye koza imirimo ijambo riravuze ngo kugera kure ntabwo ariko gupfa nubwo igiti cyatemwa ariko gishobora kongera kigashibuka kikagira amababi y'ibitontome kikongera kikabaho Imana ikongera ikare mu bundi buzima ndagutangarije ngo Imana yongere mu bundi buzima ku buzima bwawe Imana yongere igire
ikintu irema imana yongera ikore hari gihe wabanye n'imana ubona yuko imana yabanye nawe mu bibazo byatambutse mu bihe byatambutse imana ibana nawe mu buryo butari bumwe ariko yabwiye Mose ngo ko yari ikera n'uyu munsi nikwiri n'uyu munsi yiteguye kukugirira neza jambo ry'imana muri Yesaya bice 65 ku murongo wa 5 haravuga ngo hahirwa umuntu imana itoranye ikamwiyegereza kugira ngo abe mu bikari byayo imana yacu nishimwe cyane umuntu imana itoranye ikamwiyegereza niba imana yarakumenye ikagutoranya ikaba yaragushyize mu bikari byayo were gucika intege were kugira ubwoba kuko uwo nguwo arahiwe umuntu imana itoranye ikamwiyegereza dushimiye imana rero yuko imana iri mu ruhande rwacu dushimiye imana yuko yagiye ibara natwe mu buryo butari bumwe imana ikagenda iturinda mu ntambara duhura nazo imana ikagenda ihura natwe mu buryo bugiye butandukanye n'uyu munsi ijambo rye yongera avuze ngo kugera kure ntabwo ariko gupfa nubwo ugeze kure nubwo nayo ko hari ibikujyanye kure ariko imana iri kumwe nawe kandi yiteguye kukugirira neza nicyo gituma tudacogora kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza nubwo abantu batureba bakatubera mu isura bashatse bakavuga ngo uri uwo kwa runaka bakavuga ngo wovuka muri uyu muryango ariko umuntu w'inyuma bakamupfobya ariko uri muri twebwe afite agaciro uri muri twebwe afite imbaraga uri muri twebwe afite ubushobozi jambo ry'Imana rivuga ngo uko tuzasa ntikuzerekanwa ngo icyakora niyerekanwa tuzasa nawe kandi tuzamureba jambo ry'Imana yacu nishimwe cyane rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto ku bice 16:16 bavuga ngo nicyo gituma tudacogora ngo kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza ngo umuntu w'imbere ahora ahinduka mushyashya uko bukeye n'uko bwije imana yacu nishimwe cyane umuntu w'inyuma ashobora gusaza umuntu w'inyuma bishobora kugaragarira abantu bakabona yuko koko utageze ku rwego nk'urwo babona abandi bantu abantu bakureba bakugereranya bakagutandukanya umuntu w'inyuma bakabona yuko ashaje ariko turashimira imana yuko igihembura umuntu w'imbere umuntu akagira ibyiringiro muri we umuntu akumva yuko akiriho gutabarwa umuntu akumva yuko nubwo abantu bamushyize ahantu bakamufata uko bitari ariko Imana ikaba igifite ubutabazi kuri we Imana ikaba yiteguye kumugirira neza Imana yacu nishimwe cyane jambo ry'Imana agira ngo dusangire gutangariza ngo burya kugera kure ntabwo ariko gupfa ibyo byose bikujyanye kure Imana yongere kugarukeho ikuremere ubundi buryo bushyashya igira ikintu ikora ku buzima bwawe bimenyekane yuko hari Imana wiringiye bimenyekane yuko hari Imana wasenze bimenyekane yuko hari uwo Imana igiye kugirira neza Imana yacu nishimwe cyane reka dusenge Imana kubw'ijambo ryayo ariko mutangariza ngo burya kugera kuri ntabwo ariko gupfa Imana yacu nishimwe cyane turagushimiye Imana kubw'ijambo ryawe jambo ryawe ryongeye kuduhumuriza nubwo tugoswe n'amakuba tukaba tugoswe n'ibyago tukaba tugoswe n'intambara ariko uri hejuru ya byose kandi ufite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura buri kimwe cyose turagushimiye rero data batwese nyiringabo kuko wongeye kudusubizamo intege kandi ijambo ryawe rikaba rituguye kugera kuri ntabwo ariko gupfa ngo kandi naho umuntu wacu w'inyuma asaza ariko uw'imbere arushaho kugenda bamushyashya komeza kutwongeramo imbaraga muri iyi minsi komeze kudushoboza muri byose umuntu wacu w'inyuma yasaza ariko ukomeze guhembura umuntu w'imbere komeze guhembura ubugingo bwacu kuko aribwo buzakubona izina ryawe nirishimwe dusengeye abantu bose bumvishije ijambo kugira ngo wongere kubasubizamo imbaraga nubwo bari bageze kure batentebutse rwose bacitse intege ariko wongere kutwambika imbaraga wongere kudukomeza twongere kumva yuko igiti cyatemwe ariko kikongera kigashibuka kandi kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo bwak'impundu zikavuga komeze kubana natwe komeze kutugira neza muri byose izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu amen amen amen.